Kuvuga amateka y'umuryango FPR Inkotanyi bijyana nanone birumvikana n'amateka y'u Rwanda yewe ndetse ni no kwigerezaho kubivuga umwanya mutoya nk'uwo dufite kuko ni amateka maremare ariko reka nyahere mu gihe kibanziriza ubwigenge bw'u Rwanda mu gihe bamwe bise ngo ni revolution ya 59 ariko mu by'ukuri akaba ari igihe habaye imvururu mu gihugu abantu bakicwa bakamburwa ibyabo bagatwikirwa bakameneshwa bagakiza amagara yabo bagahungira hirya no hino mu bihugu duturanye duhana imbibi abanyarwanda rero abatutsi bakirije amagara yabo bahungira mu bihugu bya Congo bya Uganda by'u Burundi bya Tanzania babayo rero nk'impunzi zose mu kuvuga nta burenganzira bagira nta babona amashuri y'abana babo kwivuza byarabagoraga ndetse bamwe banacirwa mu duce tumwe tw'ibyo bihugu bahungiyemo aho bari bafite ubuzima budahwanye n'ubwo abandi banyagihugu ubuzima bugoranye nk'uko nabivugaga muri iyo mibereho mibi y'impunzi hanabayeho nuko impunzi zagiye zisaba kenshi uburenganzira bwo kuba bagaruka mu Rwanda mu gihugu cyabo birumvikana ya mvugo yavuzwe n'uwo ari umukuru w'iki gihugu muri icyo gihe Habyarimana avuga ngo kirahuri cyuzuye ngo cyuzuye gukongera amandi mazi ngo arameneka ngira ngo ubwo yarazi icyo avuga ariko impunzi zagiye zihura n'ako kaga nuko gusaba guhunguka gutaha mu gihugu bakangirwa bigera ndetse naho bimwe muri bihugu yari bahugiyemo byabirukanye ahangaha natanga urugero rwo mu 1982 w'igihugu cya Uganda kirukanaga impunzi z'abanyarwanda bari bahari icyo gihe baraje mu Rwanda ubutegetsi bwariho uko bugenza ariko noneho bubacira mu duce tumwe na tumwe tutarimo nanone ubuzima bwiza mu Mutara ahantu hari isazi zatsetse n'iki ahitwa za Kibondo za Nasho nanone bigaragarira amahanga yuko abanyarwanda bashaka uburenganzira bwabo bwo kugaruka ariko ubutegetsi buri mu gihugu bukabangira byarakomeje rero ariko noneho abanyarwanda nabo ubwabo batangira gutekereza batese tuzabaho dutya ubuziraherezo tuzahora mu buhunzi aho tutagira uburenganzira na bukeya kugeza ryari batangira rero kugira ibitekerezo mu mpera z'imyaka za 1979 mu ntangiriro batangira kujya bagira amashyirahamwe bibumbiramo kugira ngo bungurane ibitekerezo ku buryo bwakoreshwa kugira ngo babone uburenganzira bwabo ku gihugu cyabo wawe bagaruka mu gihugu cyabo habayeho amashyirahamwe yagiye aganira mu bihugu hirya no hino aho abanyarwanda bari barahungiye za Nairobi za mu Bugande ariko biza kugera mu 1987 ubwo noneho abanyarwanda babashije guhurira mu nama imwe bakemeza gushyiraho umurongo umwe wo bagenderaho wo gusaba ubwo uburenganzira bwabo aribwo RPF nyine yavukaga mu 1987 ubwo icyo gihe bahuriye he bahuriye Kampala muri Uganda bakomeje rero gushyira imbere ingamba zatuma igihugu cyabo ubutegetsi buri mu gihugu cyabo bwemera bwa burenganzira bwo kugira ngo bagaruke mu gihugu cyabo ndetse umuryango FPR Inkotanyi ujyaho ntabwo wiswe nta nubwo witwa n'uyu munsi ishyaka ariko ni umuryango wahurizwagamo ibitekerezo by'abanyarwanda bose benshi bari barahunze bahungiye mu mahanga ariko ukaba umuryango udaheza bityo ashyirwaho n'umurongo wa politiki umuryango ugenderaho ni ukuvuga icyo uwo wari ugamije ndetse no kugeza no ku banyarwanda bandi bari barasigaye mu gihugu kimwe mu byateye ubuhunzi n'ubuyobozi bubi n'ubutegetsi bubi bw'icyo gihe ubutegetsi bwavanguraga abanyarwanda umuryango FPR Inkotanyi rero uravuga uti
turarwanya ikintu cyose cyabangamira ubumwe bw'abanyarwanda ubumwe budaheza mu Rwanda hari harabaye akarengane abanyarwanda bahunga kuva muri za 59 bari baratwikiwe barambuye ibyabo bamwe baravanywe mu duce tumwe tw'igihugu bacirwa mu tundi duce aho byagaragaraga neza ko bashobora no kuhagwa no kwasiga ubuzima bwabo abavanywe mu duce tw'amajyaruguru y'igihugu bakajyanwa za Bugesera icyo gihe Bugesera ryari ishyamba ry'inzitane riba muri isazi zatsetse niki bakajyanwa za Sake ni ako karengane umuryango FPR Inkotanyi uravuga tuti twebwe icyo dushyize imbere ni ukurwanya ako karengane abantu bakabona uburenganzira bwabo ntibahutazwe muri bwa burenganzira icyo gihe rero muri 87 bakarwanyaga gute nibwo bahise batangira ibiganiro na leta yari iri icyo gihe babereka ko hari ibyo batishimiye cyangwa bifuza yuko byaganirwaho kugira ngo kuko karengane gahagarare habaye ibikorwa byinshi cyane cyane bigamije kumvikanisha uko kuri baharaniraga ako karengane barwanyaga ibyo bikorwa byinshi rero byarimo no kwegera n'imiryango mpuzamahanga no kwegera n'ibihugu bimwe na bimwe kugira ngo bisobanurire kugira ngo basobanure neza n'uwo murongo wa politiki bashakaga kuzana ariko kandi uwo murongo wa politiki nawo bawumenyesheje ubutegetsi bwari muri iki gihugu uvuga ati dore ibikorwa tutemeranwa nabyo turi abanyarwanda dufite uburenganzira bwacu ariko akarengane ni gahagarara abanyarwanda ntibareke kuvangura tugire demokarasi sesuye turwanye ibikorwa biriho bibi bya ruswa n'itonesha dushyigikire iterambere ry'igihugu rishingiye ku mutungo w'igihugu bwite kuko iterambere urarizi iyo ubaye uteze amaboko uteze amashyi uteze ibiva hanze ntabwo ibyo biramba urabibona none ariko ejo ntuzongere turwanye noneho turwanye n'igitero ubuhunzi n'icyatero ubuhunzi cyose tukirwanye turakirwanya twebwe n'uwo murongo dufite ubwo rero ibyo byarakomeje mu mateka birumvikana ubutegetsi bwariho mu Rwanda bwabifataga n'agasuzuguro kenshi ariko buhoro buhoro ibitekerezo bigenda byiyubaka bigeraho nanone ibyo bakazambaraga umuryango FPR Inkotanyi washingiyeho kugira ngo none ushyireho n'ishami ryo kurwanya koko bwa butegetsi buriho butashakaga kumva ibijyanye n'uburenganzira abanyarwanda bari mu buhunzi baharaniraga umuntu yasubira nanone inyuma gatoya mu gihe abanyarwanda bahungaga bakiza amagara yabo bahungira mu bihugu bidukikije hagiye habaho udutero dutoya duto duto bitewe nanone n'imbaraga bari bafite utwo dutero twagiye tubaho natanga urugero rw'igitero cyavuye za mu bihugu bya mu gihugu cy'u Burundi ngirango ni muri za 67 kikaza kikagera hano i Bugesera ariko urumva ni ibintu byakorwaga n'imbaraga nkeya nta coordination iriho nta utavuga koko ko hari umutwe w'ingabo ugaragara wabasha guhangana na bwa butegetsi bwariho bwari bufite ubushobozi bwose n'ingabo zifite n'ibikoresho ubwo rero mu gihe muri iyo myaka ya za 80 hera hagiyeho izo ngamba zo gusobanura no gutanga umurongo RPF igenderaho habaye birumvikana kuwumvikanisha hirya no hino ariko mu kwinangira ko ubutegetsi bwari buriho budashaka kubyumva noneho hatekerezwa icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo noneho reka du twashatse kurangiza ikibazo ku mahoro mu mahoro mu mushyikirano mu biganiro none uwo tuganira uwo twakaganiriye ntabishaka noneho reka natwe dushake uburyo bwo gushyiraho uwo mutwe ngira ngo nge nabipfundikiraho hari wabisobanura neza kundusha nafande turi kumwe.